Abateze amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Mu gice cy'ubushize Ruvubura yatakaga uburwayi avuga ko nta handi bukomoka usibye ku kuba yararozwe na nyina w'abana be bo bamwamagana bavuga ko inzoga yihoshya nazo zaba intandaro. Ku bitari rusange ho Josiane wari uje gusura Gafarase yari yakiriwe nabi n'umurwayi n'umurwaza bamusaba kubaviraho. Nyamara se ngo ntiyari amaze iminsi atabasha gusinzira kubera guhangayikira Gafarase. Soso na Fiyete se kubwo bavugaga Rutebuka bari bakangaranye batinya ko yaba yabumvaga hakurikiyeho iki. Reka ntangire mwiyumvire. Fie. Oh, uranganze soso nkubwiza uvuga koko. Yo, ihangane basi. Waramutse? Yego, ikaribu iruhande rwanjye. Urakoze. Umutima wawe se wari uhugiye ku bibazo nagutayemo nimugoroba bambe. Ntiwabuze byose wanyiyeretse. Ukuntu nagufataga nk'inshuti gusa. Amakosa yo rwose ndayemera. Ariko nawe urabizi ko imbere y'ikibazo abantu bose batajya bitwara kimwe. Oya, ibyawe birarenze. Soso, kuko ukansiga mu majanja y'ikirura, nduzi ko ari ikirura. Rutebuka ni n'ikirura nkurikije uko yagiye ntukashinyitse amenyo. Ntacyo sha. Fie, rwose urabizi ko ntakwanga. Ariko nisanze ubwoba bwandenze pe. Kandi urabizi ko ubwoba buturukaho umuntu atakinga urushyi. Icyo nzi nakubonye ntiwambonye. None se Rutebuka yakwinjiranye bigenda gute? Amagambo twavuze yose yari yayumvise. Usetse iki Fie? Amagambo twavuze ntabwo yayumvise se? Cyangwa wakinye kija mu mukinga kadeye mu maso uramuragira ntiyarabukwa we? Yari we se ahubwo? Ye? Uyasubira mu mbyumve neza. Ntabwo yari Rutebuka? Muri make. Aha. Narabutswe umusaya, umusatsi n'ishati mbona ni Rutebuka. Ariko ntiyari we. Ngenere niciye nteye umugongo mu muryango nagendeye ku byumbwiye ubundi nsohoka niruka nubitse umutwe ngo tudahuze amaso. Wakongeye se ko wirutse amasigambwa nduzi ko Imana yo ntawayisiga. Ahubwo se kuki nje mpangayitse ntuhita umbwira ko uwo twari twikanze atari Rutebuka nk'ubu uyu ntera ikibazo cy'umutima koko. Nagira ngo mbanze numva akakuvamo. Genda. Nibura nawe ubize icyuya nk'icyo naraye mbiza ahantu hose imbere yo kumenya ko atari we. Icyakubwira rero ukuntu mu nzira nagendaga mvuga amasengesho acurikiranye, gusebera numva agiye guhita kwinjirana akakujwigiriza. Wamenye gute ko atari we se? Ubwo nyine nategereje ko yinjira mbona aratinze. Banangiye gutekereza ko agiye gushukuza igishari kuri ya nurusi inyuma y'ibiro akaza akakimuragura. Watesetse we. Urabivuga urabizi? Nuko ubwo bakomeje gutinda kwinjira. Sinzi ukuntu mu mutwe wanjye hajemo igitekerezo cyo kumutelefona ngo numve ko anuri umujinya we ndakabugabanuka. Hanyuma? Yanyitabye yibereye kwa mukecuru Zane nk'agiye kumusura. Sha nisetse. Nanjye ndisetse pe. Ariko nanjye nibazaga ukuntu umunyuzeho niruka namamagare bikanyobera. Kandi ubusanzwe bashaka kunkururukaho. Ahubwo uvuze ibyo kugukururukaho nkibutse ikintu nakubajije. Igiki? Rutebuka ntabwo muriyunga ngo mutera kandi gatanga mu cyerekezo cya gahunda muherukanamo. Uti? Kandi Fie warasaze. Ubundi rero Gafarasi karame agasosi nk'akaba gahuta kagishyushye rwose ngawushyikira. Urakoze sha wose no kugategura rero neri. Ndagahuta rwose mwumva n'ikiganza cyawe cyiza neri. Noneho ni jyewe urimo guhuta. Urabivuga se urabizi sha. Isi sahane ya kabiri se ntangiye. Nanjye byanshimishije kuba ushishikaye rwose. Eh. Nyamara rero urimo wubaka umubiri. Ese ugira ngo sintangiye guhaga sha? Kareka. Urahaga ntarongeraho. Aho ti sahane ya gatatu se kandi. Sahane rwose none. Rwose sinaza kujya nyegajya ngo inda yanjye ikavuga nk'ijerekani cagasa amazi sha. Ngo iki? Nacyo ngaho maraho wakubundi uruhutse ho gatoya. Ariko se kuki wanze gushyira amagasenda shana ari? Agasenda? Agasenda ni indaho tutabasha kurebamo ngo tumenye ibyo noneho ikayigafara.
nakugira inama yo kuba wibagiye urusenda rwose. Aha. Igitugu cyane naracyemeye rwose kuko nasanze kimfitiye akamaro. Nta gitugu nigeze ngushyiraho gafara nawe ntugakabye. Erega ikibazo nuko hari nagiye nkugirira imwe kurusha uko uzigirira. Icyakora muri ubu burwayi bwanjye naboneyeho umwanya utagira uko ubusaho kubona ukuntu uri umuntu mwiza Shaneri. Uzi ko wakoze umurimo ukomeye kurusha uw'abaganga. Jyewe Neri, tekereza ariko nakoze umurimo urusha uw'abaganga. Ari abaganga bavuye umubiri se, ari nawe wise ku mubiri n'umutima wakoze akazi gakomeye ninde. Aha, nduwuhe se ra. Niwe wamukunze rwose, ureka baza bamwanagiraho ngo barose bamenya ko arwaye. Uvuga Josiane se? Ndavuga Josiane waje kunsura yigize inama kandi ari ikirura. Ariko njye biri ukomeje kuvuga by'uko Josiane yaba yaraguhumanije ndumva bidashoboka. Ngo ngo iki? None se ubwo wumva Josiane yagerageza kwica se w'umwana we? Kandi hari ibimenyetso byinshi bibihamye. Nk'ibihe suko. Sinafashwe abaganga bagasanga narahumanijwe kandi nta kindi kintu nashyize mu kanwa uretse ibyo nahawe na Josiane se? Ahubwo hari icyo nibajije. Bishoboka bite ko nyuma yo kukuzimanira yahamagaye abaza niba wapfuye? Aha. Icyo ni ikindi kimenyetso nateganyaga kukubwira. Iriya myitwarire igombe kubihisha ikintu wa mugani wawe. Yaranduze ngo nkinduke gusagize ibyago asanga Imana ikimpagazeho kubera ubukiranutsi bwanjye. Ko Imana yaguhagazeho gafara. Araga Josiane nta n'ukuntu atagira nabi no kuba atunze bigashari. Ikindi kimenyetso simusiga cy'uko yazikamye mu nabi. Have ibyo bihanye wikongera kubivuga. Urabivuga nkumva umusatsi unyorosutse ku mutwe neza neza. Ariko nkubwire Neri, bitinde bitebuke. Josiane ibyo yakoze bizamugaruka uzabibona. Ni ukuvuga iki? Twari dushize. Sugira, igitekerezo aho cyo kuruhuka ni inyamibwa kabisa. Yazanguze kano wende gire Jimmy. Rwose ntabwo nari naniwe nari gukomeza gukina indi minota nka 20. Bani imitwe aho ngaho se nyine. Ariko sugira kuki wiyemera koko. Maze bonaniwe imbere ya Jimmy. Njyewe? Ariko viki wabaye. Dusubire mu kibugu uhita uhera umwuka maze wamamare se. Ako kantu viki. Mu kibuga se? Mu kibuga rwose twasubiramo. Ikibazo ni uko twatugiye kuvuya ngo umukino w'abandi kandi twagize igihe cyacu cyo gukina. Ariko se sugira mbere yo kuvuga ibyo, hari umaze ubundi kugwa kangahe? Munyumvira abaswa mu mupira w'amaguru. Mbese guserebe kugiye kubyitiranya no kugwa? Umva, sugira atangiye umushinga wo kujya impaka ntimwawujyanamo mwihorere Viki. Uko biri kose mu mutima wo kurara kuzi. Reka impaka tunazireke wa mugasi nk'ibyo se. Ahubwo nimumbwire. Niyongoje mute kuza gukina n'igihe cyari gishize mutagera hano ku kibuga we. Hari ukuntu twari dukeneye kunyanyagiza stress ngo turuhuke mani. Stress iva kukize kandi. Kuri ka gaterera nzamba k'ibibazo utayoboye bikomoka ku mateka ya papa. Ewa, hari ubwo bituzengereza kugeza ubwo twicuza icyatumye tuvuka. Yo. Niko bimeze muri ibi bihe rero. Niko bimeze uyu bintu biba byivanze. Kuba twikoreye amateka mabi ya papa, akaba mu mvugo ye nta n'icyerekezo cyo kubabazwa n'ibyo yakoze wenda ngo abe yatekereza guhinduka rwose. Jean-Paul kabisa. Nyuma y'aka gasiporo ariko nibura murumva mutujeho gato. Guhindura ibitekerezo umuntu akina n'urungano hari ukuntu biruhura. Gake. Ubu ngubu tuba duhindura agapajeho gatoya nibura. Nshaka kugerageza kwiyubakamo ubutwari n'imbaraga zo kudaherana nyine. Ubusanzwe turagerageza. Ariko nyine ntibiba byoroshye. Niba byoroshye mwana, nanjye ikibazo nk'icyanya nakinyuzemo ndabizi. Naba nawe warabirenze kubera gushyira mu gaciro kwa papa wemeye ko muganira nta mbereka. Mugaherekezanye mu rugendo rwo kubaka amateka mashya. Ariko namwe nta mpamvu yo gucika intege mwana. Burya nta muntu udahinduka n'ikibazo cy'igihe. Papa uri hariya? Haragoye kabisa. Nuko njye na Jimmy twabaye babiri tugakomeza guterana ubutwari cyane. Naho ubundi ahari tuba twaranirutse ku musozi. Nyamara nk'uko nabibabwiraga mwana, mureke gucika intege ubundi papa mumwerere imbuto nziza amaherezo bizaza. Aha, reka dutegereze tuzarebe. Ikibi? Nuko mwana mudaterana imbaraga mukaba nka bamwe usanga bahugira mu kubwirana amagambo yo kwiheba. Buri wese acunda intege. Amaherezo bakisanga mu biyobyabwenge n'indi myitwarire idahwitse. Ibyo byabwenge se bikemura kibazo cy'uko ahubwo bivana umuntu naho yarari. Si nk'ibyo byose se sha. Erega buriya mu buzima hari n'ibintu tugomba gufata uko biri tukabyakira.
hari ibyo umuntu adahitamo nk'ababyeyi avukaho ahavukira n'ibindi nk'ibyo suko sesha ikindi kintu cyamfashije kandi namwe kizabafasha rero nugora mwibuka ko kuvuka k'umuntu burya atari impanuka buri wese agomba kumva ko yavutse ngo agire icyo azamara kandi kiza ku isi ako kantu rwose ndetse kuki mwaheranwa n'amateka y'ibyahise kandi ibihe biri imbere biba biki ibyiza byinshi wa mugana Jamaba, udukwanza nisimiye kukubona se nikiza kiguteye kwishima manyo kiba kwabikora zabageze ngo ndadeka kuvuga ikindi ku mutima kidasanzwe ariko nakantu mvaga kamfasha hano muhogo tu ahubwo se kudasubiza jamubandi jamubandi rero ikinteye kukwisimira ni ibintu mbonye bibyimbyeho aho ngaho hehe manyo ngo nyine hano ubutati ibifaranga byenda guta umufuka w'ipantaro aho ni igitambaro nahoze ntihanaguze icyuya ngo ni amafaranga ubwo rero wari uzi ko nzanywe no gusengera abacuruzi si abantu koko bibaye na rimwe ariko nta kibazo warinywera hano nk'uko wabitederanye da cyangwa akanikopesha ijya mu bandi se ko ari inyangamugayo tumuzi murakoze guhangayikishwa n'umuhogo wanjye ariko mu by'ukuri nyura aha ngaha nifuzaga kugira icyo mvuga ku kibazo mbona mu kabari kanyu ikibazo se ikibazo ndakizi kandi humura n'amade kubukingitse puti ndayizana vuba uti ipusi yo kumara ikimanyo ikibazo ushaka kuvuga se cy'imbeba mwadanye mwimuka none rekaba zisigaye zikimbagira naho zitemerewe kugera mbo wihangane njye wari utuntu duto duto ntagitaho umwanya ntacyo mfite cyo kuvuga ku mbeba ndazikurikira icyakora murashobokanye nasaba ikibazo watakaga kuvuga ni iki natubwire hari ikibazo kitaramara iminsi hano cyo gusondeka abakiriya nagira ngo mbagire inama rwose hakiri kare ngo urebe uko mwagikosora ego mpana hano se dusondeka abakiriya jya muba ahubwo se serivisi iba hano iboneka he handi se waretse akatubwira icyo yifuza kutubwira tukabanza tukumva manyo njye ndumva tumwanya serivisi yacu se yabamba abakiriya bakaba bisukirana umunsi ku wundi utekereza se ko bazakomeza kwisukiranya iminsi ngahe n'ukuntu barimo kwijuruta manyo kandi nanjye mu bijujuta ndimo ugatinyuka ukavuga ngo uridoda utajya mu bantu ntemeye kugaragaza icyo ntekereza ariko si uburenganzira bwanjye se ni uburenganzira bwawe rwose jya mu bantu ntibisoboka ibyo se nawe urabyemera tiba umuntu utubereye mu nzu yemerewe kuyidodotiramo n'ukuntu nihanganiye ibinyuranye bitaboneye ankorera ihanganire ko kuzana impaka kumva jya mu bantu ari ku manyo ntibisoboka none se jya mu bantu abakiriya nawe urimo mu ijujutira iki yagoda ubu simvuga imaze gukwirakwira mu bakiriya yuko manyo cyahindutse maturyi ninjye muyumvanye bwa mbere jya mu bantu rekedaho ariko manyo icyo kintu cyo kotsinorya mu mwanya w'inyama nari nakikubujije ariko urangura tsimbarara none dore nawe mpa amahoro kiba njyewe ndabizi neza ko jya mu bandi ari we wahinduye abakiriya benshi agira ngo aduteze akavuyo mbateze akavuyo se ngo nunguke iki yegora icyo wakunguka niwe ukize jya mu bandi njyewe icyo nzi ni uko abakiriya banjye bakunda udushya twose ngenda ndana nyamara nimushaka muhindure imikorere kandi ikindi kibazo kigaragara mufite ni uko mutajya inama mu rugo rwanyu nta soni wowe w'umupanga bigeze nk'aho utinyuka gushaka kutwigisha uko twubaka urugo rwatu uradusetse se kandi umurimo waduhaye wo kugufasha gutora ibishyimbo tuhagazemo neza n'ubwitange bwinshi ahubwo se ko mbona seka ndera mama bimeze gute Jimmy ndakumva maze umwanya nkwitegereza ariko wanyobeye ngo ubunyanda ni ukwitwara reka ngo utandura n'ibiki gereranya ibishyimbo sugira ateruye n'ibyo ngibyo ufite kandi uba ari ibihiye yerekeza amatama yaterura ibikubye bino byanjye gatatu sugira arasebanya mana yanjye sugi ko muri shampiyona y'imirire uba ku isonga bizwi no hakurya y'imipaka wajya uvuga makeya koko sugira aracyamenya kwana n'imyaka se najyaga ngira ngo yajya azaharacogora sugira sindamubona haze ubanza hariya ahazwa n'umwuzure Jimmy iryo jambo ni ribi ni ukuri ariko mu yandi magambo ubwo uravuze ngo nahazwa n'ibiti n'ibikoko n'ibikoresho by'amoko yose umwuzure wazana ukanduha mu nda kuko ukuntu umuserezanya rero nk'ababyara bituma mbakumbura cyane gusa njya nibaza niba umunsi umwe mutazafatana mu mashati twebwe se ibyo ntibishoboka rwose imiruho yacu yatugize umwe
humure rwose ntuzigera ubona turwana mama muzahore mushize hamwe bana banje ese kwa kuvuga ari ugutaruka nta kanono ka kazi Jimmy wapi ihangane gusa ntuzarambirwa uzakomeza ushakishe umunsi umwe uzakabona Jimmy njya kanje ndagafite turi novice yange rwose sinayihemukira nubwo hari ababa banenga ngo nkura kazi gaciritse kandi batama nayo kwigurira amamega muri telefone abakunenga iki se kwikingenza ruko akazi kakwinjiriza amafaranga buri akazi kose kaba kabesha aho umuntu yagashyizeho umutima ntihazagira ukubeshya yee ntangiye kujya numva nakwikorera gusa kugeza ubu ikibazo kinkomere n'iki gishoro ariko gishoro uragifite bro niko bimeze se burya sugira aragira ngo akunteze mama ngo ukeke ko ndira nibitsaho amafaranga kandi ndi sakintu amafaranga ntayo mvuze ariko se amaboko yawe nubwo nko siyo gishoro kibanze ibyo uvuze n'ukuri rata sugira uwo muruzi Fabiola ari he ngo papa bite bitori kwiki iko Fabiola wa muruzi papa kandi urakosa rwose uwo muruzi yewe aruvubu imana ntenge kundinde umuruzi asenga imana se kwasenga shitani ngo Fabio Ungeza ikiyo ni cyambari runi. Imana yacu. Ariko suraza kunyanduranya aho nahuriye nawe wakoze ibibi. Igewe. Henga duwe naza pombe. Kandi ngo amatwa ari mu rupfu ntiyumva. Naho ubutaha. Iki gice maze kumva cyahembwe na Musagara Andrea. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788830816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr ushobora kandi no gusura paji yacu ya Facebook ariyo musekeweya Rwanda kimwe n'uko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official ukahasanga ibice bya Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na mumanzi hakimitsi ngemwe z'amahoro musitangwe haru rwango tuzimera. Twongeye kubifuriza ibihe byiza aho muri hose nshuti mwese muduteze yombi. Twizeye ko uyu mwaka wa 2024 mwawutangiye neza. Kuri uyu mugoroba twahisemo kubagezaho indirimbo Amahoro aziri cyasha ikubiyemo ubutumwa busanzwe butangwa na Benevolencia. Amahoro, amahoro, amahoro aziri cyasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro aziri mipaka. Wowe nanjye kimwe, twese turayakwiye. Amahoro, amahoro, abitabanda amazina y'inyamaswa, utaba magana bibatiza umurindi. Ibigashya bishyira kubambura ubuzima. Fasha ngufashe tubaganze basigaho. Amahoro, amahoro, amahoro aziri cyasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro aziri mipaka. Wowe nanjye kimwe, twese turayakwiye. Byinshi kungiro nakubonanye uko wumva kubaha icyo ndatekereza kabone niyo kinyuranye nuko ushaka yanyaguye umutima nunguka n'inshuti. Amahoro, amahoro. Arakoze cyane Maurice Mbarushimana ku gihangano kiza yatugejejeho. Reka tunashimire kandi abari banditse bose muri iki cyumweru gishize tutabashije gusomera ubutumwa. Ibitekerezo byanyu byatugezeho kandi twarabishimye. Kuri mikoro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga. Hakimitsi ngemwe z'amahoro.
ngangwe harurwa ngo nzimera